kanwa rya Erik ten Hag nyuma rero yo kwirukanwa amasaha make yamaze no kugera iwabo mu gihugu cy'u Buholandi ku munsi wejo indege hari yabara mu foto y'abapaparazzi yurira indege asezera abantu shehe asubira iwabo mu gihugu cy'u Buholandi Erik ten Hag nyuma y'imyaka itatu atoza ikipe ya Manchester United United igomba kumufungamo miliyoni 15 z'amapound mirekeza ze ndamunite akagenda akajya gushakisha handi gusa United kuri ubu ngubu uri murakoresha imyitozo rero uzanagaragara ku munsi wejo n'umugabo witwa Ruud van Nistelrooy niwe rero ugomba gufata ino ekipe nkuko byemejwe mitangazo United yaduhaye ku munsi wejo umuntu ashobora kwibaza ati yamaze kugenda we sacked akora ryishimira sacked umugabo yamaze kwirukanwa ubwo none ukureba what next harakurikira hikinyuma yigenda ry'uyu mugabo Ruud arayifata mu gihe by'agateganyo mu gihe gishakishwa umutoza shakishwa umutoza mukuru nkuko statement ya United bivuga Ruud van Nistelrooy agomba gutoza match ya mbere ni ku munsi w'ejo yakira ikipe ya Leicester City saa 3:45 nyuma yaho rero umutoza akazashakishwa izina rimuragarukwaho cyane n'umugabo witwa Amorim umunya Portugal bivugwa ko nibiganiro bigeze kure utoza ikipe ya Sporting Lisbon mu gihugu cya Portugal yuko ari ushobora kuba umutoza mukuru w'ino ikipe ya Manchester United after it is close mu masezerano ye ya miliyoni 10 United ngo yiteguye kuyatanga kugira ngo umu Portugal aze muri Manchester United aho wenda waba wibajije what next ariko wenda icyo ngicyo ndazabwira David nindukurikiyeho ariko ngiye mvuze kuri uyu mugabo waraye wirukanwe n'impamvu byabaye inkuru ngiye ngo ku mateleviziyo menshi kameme turimo turavuga ku ikipe ifite fan base ikomeye ku isi Manchester United tuvuga ku ikipe ifite ibikombe byinshi ibura nako mu Bwongereza 20 nanone biratangaje ku ikipe kuri niveau ya United nyuma ya Sir Alex 2012-2013 ni imyaka 11 utambutse United maze kwandika ririya jambo sacked inshuro eshanu yirukana umutoza ko Ralf Rangnick n'ikingira ngo ntirukanwe if I'm not mistaken sibyo ariko abatoza batanu harimo n'abafite amazina baniko ririya jambo kuri United mu espace y'imyaka 11 ni benshi icyo wakwibaza kuki bikomeje kwanga muri ubu buryo niba Moyese yaragiye Van Gaal akagenda Mourinho akagenda Solskjaer akagenda uyu nawe akagenda bafite amasezerano urumva ko ni hari icyo kwibaza aho bavuga ati kubera iki nshobora kuvuga nti bane batambutse ni muri environnement zitandukanye of course n'uyu nguyu environnement wenda ijyanye na leadership bane batambutse yari Total Magrazer ariko uyu nguyu hajemo nyiri tapivere nawe kavukire nawe ni umutoza wa mbere yirukanye nawe ahantu mbona ko bitandukaniye nuko twese twabonaga ko uyu mugabo kavukire kwinjira hariya mu kwezi kwa 12 uyu mwaka utambutse Cyose Dick twabagaga tuyu muntu ubwo afashe ikivi mu kwezi kwa 12 agakora retour yose twaravuga ati uyu mugabo sinzi ko azakorana n'uyu nguyu Ten Hag twese twatungu no kuvuga ta hejuru gutekereza uni mutoza ngo haye indi chance ngo haye abandi bakinyi nubako ni era zitandukanye ni era zitandukanye mu miyoborere nyuma rero mvuga ni ugishimangire neza muri parti miyoborere yari muvu nyayo kuko burya sheh ni nk'umutoza usanga bakirinyaho mbere yuko utekereza ko wenda ushaka umukinyi wowuzi ha chance wa wundi baba ndusanze muzima ha chance umukozi kuko burya solution sukuza sidike mukuraho nuko mubwira uko mbona twakorana
nkamuha chance yo kugira ibyahindura kuko rimwe na rimwe biranatera n'icyizere n'undi mutoza yarambagize biramutera icyizere bitandukanye na periode ya Glazer ha chance umuntu unamushyigikire wenda we yinanirwe uyu mugabo ari naniwe niko twabivuga mu ijambo rimwe ubu urebe hamwe nabyita ko ekipe ya Ineos nabo bari kumwe nabo kuba bakarabye intoki zabo ntiwabarenganye kubatanze amahirwe ya nyuma turaguhaye turagushyigikiye tukongereyemo na ahuze kugura abakinnyi batanu usanzweho muri club bakinnyi batanu n'abakinnyi harimo nabo bigaragara ko mwakoranye uri komanze na kijana twe tukuri inyuma ariko gasanga si nta kintu cya improvement ubereka nta so ngira ngo byari byari by'ikindi berekanye kavuke kavuke yerekanye nkeka ko no bafana Manchester bagomba kwitegura no kazoza kundi mutoza ari wese hari ukuntu wabonaga babe ibintu ibi bintu bikureho agari byo hari ukuntu wabonaga abapunditi mu bihe bitambutse bya Glazer ibinyamakuru bikomeye social media hari ukuntu byapusaga umutoza mpaka kirukanwa ariko niba tutabeshyanye uyu muntu twabonaga ko atari butoze Brentford twayibonaga nyuma yo gutsimaza uyu kuri Liverpool twabonaga ko agiye kuko ba Mourinho niho bagendeye ba Solskjaer nabande ariko hari pressure bakuye mu bafana ku buryo navuga ko iyi nkuru yo kwirukanwa iratunguranye nta nubwo turese wabonaga ko twabikeka urakoze cyane n'undi muvuno imigore bibiri ejo bundi twiganirira off pitch ze she nakubwiye iki hari uburyo bw'imiyoborere bubaho Clarisse aho opinion y'abafana uri buyumve ariko burya ntuzabereke kwigendeyo nkosa cyane muri administration kuko icyo gihe wimura imbaraga ziri bukwice mu myaka y'imbere ukazitereka mu maboko y'abaturage kuko bamaze kumenya ko iyo bavuze ugomba kubona ito reacting icyo gicyo kigabanya icyo bita hari legitimite ariko kigabanya na ntuze na confiance ubwa wigirira ku nshingano wahawe exactly now kano kanya abasunikaga ago no gusunika ntikwari na kwinshi nuko twatekereza ko bishobora kuba byabaye frene cyangwa byahagaritswe no kuba abantu babona selectire bano bagabo bamaze gukora baravuga bataha bwana Ten Hag rero page zawe z'urwitwazo zose bazifunze asigaye ni performance urababeshya iki erega kera wabeshyaga umunyamerika n'uriya mu financier nyine Woodward wabeshya gukubonye zabo bantu nagara abanyamupira oya no bara ba finance no baguha Woodward yabaga giye gushaka amasoko ariko amasoko agati uyu tumwirukane ariko bano bantu wababeshya iki nk'umu cyumba bicayemo bagana biragoye urebye amafaranga bamuhaye na baniki yabagiye urebye amafaranga baba muhaye aba bagabo uko bakurikirana hariya wababeshya iki ano no bakoze mu mfuka bakafata cheque bakayikwanikirwa guru kugira wifuje ushaka kuvuga David partie technique bayijyamo deeply bamuhaye erega abantu ni babanze babamenye neza tukamo nugiye kwiriranye ka kuna abanga babigira mu rwanda uriya ngone Wilcox sibyo technical director ubu ni numutoza ijana kwijana na malisanse nkayo wete ni hagufi nuri ubanza yego eh ubanza utambaye marinette hirye sibyo Wilcox uyu nguyu sporting director Dan Ashworth aba nabubatse bama projet ya ruhago ku isi mubeza ku isi nka batatu batanu arimo muri za scouting cyane n'abazi umupira project rebuilding ndetse no kumenya abayikwirwamo nibande kuva muri equipe nationale yabongereza we na Southgate bahera mu byiciro by'abatoye akubaka West Brom akaza kubaka Brighton agahita ajya muri Newcastle umuntu abari umwubatsi imishinga nize waza kumube nuvuga ngo hari ibintu yumva no munyamishinga kurikizaho none uyo Mari Barada ubundi yari next CEO wa City Group baramwibye kuri business mupira kuri negotiation kubiki wowe mwe mwidentifye uwo mushaka ibiganiro arabyigiramo uyo ni wizaniye yoro kumugoroba kubera iki ninjya kuganira na agence ye ndayiganiriza umupira nibyo dushaka gukorana nawe
n'umwana wa nibiciro mbere kuko tubigenza niwe ubifixa niwe usohora fuse cyane sibyo nambaye nini forwa ubona n'amakota ramwe ngiyewe ninjya kugarana na Bayern Munich kuri delight ari ururimi nari byo ndi buganire nawe batabyumva ndamenya timing yabyo kubera ibyo bintu arabyumva hakoze Sadev kuri performance buriya ni maîtrise ye sibyo kuva mu ntuzo ama equipe ne yose yose buryo yabari cycling yabari football n'ibiki byose ntaga aba bantu bakwicara mu cyumba kimwe imbere ya boss wabo eh ngo ba debate hariya bari kumwe n'irindi zina buryo ryo yanze kuriza mo hano ntuza bla iyo bagiye mu bintu bikomeye baramwifashisha no experience Jean-Claude Blanc ushaka kubabishyura umutoza numva ngo uri Ten Hag wisohokera neza nta naho watanga interview iburana ibi rero nibyo nakubwira nka bya bintu benaba ni mukeneye kuri za Ballon d'Or bafite pano nkiyi nkunganira uburyo ibi amasantima bayakubita hasi bakakwereka reality nkunganira kuri ako kantu uvuze ari experience David nabonye abaturanye natwe tukiye kubigiraho muri management ya Simba Sport Club David bagira icyo bita ngo ni commission technique commission technique yawe irimo abatoza imwana bafite experience iri tech expertise technique yani ngo umutoza bangaje mu masezerano ye hari giye bumvikanye agomba kwicarana niyo commission akabasobanurira akazi ke nabo bagatanga ibitekerezo byabo mu kibuga uraza uko defenda projet yawe bakwereka icyo bashaka ukaza kubereka ko mwahuriza niko bigenda iyo commission technique bakubwira ko bafite iyi ni sawa cyane ishobora gutanga raporo kwa boss hejuru tuyu mutoza turabona byamunaniye twabona hashaka undi ko nameza ndemeza ko kavukire ntabwo yirukanye no muntu atarabona raporo yaba bana yarabivuze ariko oyicyo bakora ariko hano mu Rwanda ani wacu bigena bite ntago bishoboka ani wacu bigena bite icyo gihanga ni president n'umutoza agata bihombesha kandi abantu bamwe bakubwira ngo umutoza simushaka nge narayimbo nabonye ari umwubatsiruka n'umutekinisi ndabiye nge nabonye inama kiyovu ya yisikoresha gukanya kuri stade yavuye miki video yavuye miki inama onga mwapere bifubusa bibabera homye fibusa sakite sakite mucyaro rero nyeka ko ako kantu ka commission technique uraza gusanga uwo mutoza niba baramusezeriye hari benshi mu bari uzgwaho ngaho technique mu batagusobanurira impamvu naho yabyiciye bishingiye kuri sentiment zishingiye na kuri resulta zabingiye komisiyo urumva ariko izo resulta zidafite analyse yakorewe kushobora gusanga uno muntu nawe hari byinshi atasanze hari yabyaburaga ari namwe deja David ni inama kuyikorera hangaha imitwa yashushye harama parametre mushobora kurisa bari abagabo bose ntubabona bari hariya mu cyubahiro mbagomba nta numwe ufite certificate ya ruhago sakte so kuburyo ashobora kubajya muri position yenyeka ko iyi muvuma yakavukire tugarutse kuri United y'imiyoborere nyeka ko iraza no kudupusa gusobanukirwa birushijeho what next umutoza nini giye kuri cyane cyane ko kavukire yavuze ati singiye wirukana rega ari aba director nibo bakuye kumwevariwe nibo bamwevariwe uzi ko ngo yicara mu cyumba cyabo bose bakahahurira hari giye baza bakadebata imbere ye yaranze akabwira ati mutahe mujye kuruhuka tuzagaruka ejo ndabona mutabyumvaho kimwe kuko warabikunda nk'u businessman ntago turi bukore ikosa ntago ari iby'umuntu umwe bidefana unda kwangira undi yaza n'impamvu ndaza n'impamvu y'inyuma yaho ni mumara kurezona na mwese turahakura igisubizo havuyemo iki gisubizo ariko abantu bagabo ebara ngo barahangana akabwira ati mugende bumve imbere muragaruka ejo mwatuje eh kandi nabahanga bose nabakozi kandi babahanga mu mupira basobanukiye iby'umupira bumvikana ko ahantu babiciye baganira umupira so ngo rero Erik ten Hag kandi nabwo nimumbwira ngo biragenda gutyo ubwo we Sadev mwe ba Barada murambwira sibyo murabe mwari nayiteguye ntago muza ko debate imbere yanjye mugomba no gupresenta ninde mubona ukurikira ubikwiriye ibyo twishyura birava he ni gute bitari bugongane n'amategeko ya Premier League mwabiteguye ryari imbere mwantisipye kuno muntu agiye mwayakura he byose mugomba kubinyereka nicyo cyakozwe rero ubwo Erik ten Hag yamaze kugera iwabo ubwo ninda monite za miliyoni 15
ubwo boss agomba kubabaza mwa arahari ufite uwo mwa yakura miliyoni 15 uze zo kumuha zinda munite akicari wabo hariya mu gihugu cy'u Burundi ubwo rero ibyo byo kwishyura buriya biba biri ya mikebo kubera ko buriya abagabaho bebera abahanga ijambo ni sact ariko ritandukanye na statement bo bakoze ibi ni media yanditse sact ariko buriya igitondo cyo kuwa mbere bicaranye nawe bari babiri ajode na ntuza na berada bamuganiriza neza nyine bamwereka ko yagora ko bakomezanya bamushimira neza kandi bamusaba ko yanango nawe ntago yanabitinzo kabisa aravuga ati aramenya arabibonaga ko byanze rero neza kabisa ku buryo nigenda ariye kabisa bakoreye igishoboka cyose kugira ngo we atandukane nabo nta kabazo nta kabifu nta kintu na kimwe kubera iki buri munsi bahoraga mu biganiro nyine bamwankuraja turabibona byanze no mace kutegura ikurikira rwana nibi kuburyo urumva iyo umuntu nk'imwe twavugaga hari match nk'iya Liverpool iyo biza kuba ari nk'abanyamerika bakumva igitutu ngo Liverpool yaguteye 3-0 atuyirukana bagiye basunika match ku yindi ku kirundi Vanistore na Inter Milan ako Rudy urumva uno mugabo nk'aba batekinisiye bakuru barangira ati mu rwego rwo kugufasha ariko ukeneye n'imbaraga z'abasista bakomeye yego sibyo mbere yuko tugupropose nawe wadupropose abawe kuko ni wowe ugomba gukorana n'abantu kandi wiyumvamo ni wowe witangiye amazina ya bene wabo yatanze amazina atandukanye atangamo na bene wabo ubwabo nabo iryo zina Rudy bararyirukira bati iri rifite aho rihuriye n'ino club ariko uziko bamuhaye abasista ba mbere batozaga mu cyiciro cya mbere burumwe afite ikipe ye bakazita ndashaka nkwibutse ko abasista benshi niba mubikurikirana mu birebe hera kuri Pep ugere ku mutoza wa nyuma hasi abasista babo benshi baba bamaze imyaka ari abasista batari bagira chance itoza ikipe nkuru ngo ayiyobore Rudvan Soroy mu biganiro akoranye na Rio Ferdinand amusanze ku kibuga Carrington yaramubwiye ati narimo ndashakisha ikipe nazatoza nkabava muri PSV yaravuye muri PSV ariko United impamagaye yatwaye muri gikombe amakuru atubwira ko we yagomba kuba umusimbura wa Vesa Company muri Burnley. Burnley yibwira toya hari chance kajya kongiriza muri United. Urumva iyo ekipa ye igoze Rene yayivuye mu yiruka tena agambwiye ati ndashaka kuza gufatanya heringanye ni ringane ekipa yo mu Burundi. Urumva so bivuga ko yarafite abo gukorana bakoboye bamuzana yo mubwira ngo akiruye ni nayo mpamvu n'ubuyobozi bavuze ati mu gihe cy'agateganyo Ruth Van Nistelrooy ni wowe ugomba kubufasha ikipe nuko mubona mu bushobozi Ruth Van Nistelrooy no kubura kugenza ariko ke ikipe ntago yaba hidafite ubufasha yatangaza ariko baba Eclair nyirango wagaruye itangazo kuri phrase ya nyuma bavuze ko uyu mwanya uri ku isoko yego mu gihe bagishakisha umutoza mukuru ko bo babitangaje ese nyine nibaza ko tujye tubona muri football ayige kiyateka aza yagarika kabiri gatatu yagarika umwaka umwe nuko United ifite na experience ubona ko sokuse ba Pepe binjiye muri Barcelona naole sokuse ajye bita bihomba bagahita bamuha n'umwanya oya zuri kiyateka abangaba biragaragara ko ari ibintu baganiriye hagati yabo bapresije muri make bagomba kuzana umutoza none wa Ineos utangira n'ikiragano cyabo rege ikiragano cyabo nabo ni cy'umwaka umwe urabibona cyajemo hagati urabyibuka ariko babonye chance itangirana n'umuntu wabo kuri projet zabo sibyo uwo muntu bamudebaseho babadebaseho bagiye baganira n'abantu batandukanye ariko urabona uyu twoza ubwongereza to hell ba nawe yari umwe mu bari hafi aho ngaho urebeye hamwe yasaga nkaho ari n'imbere ariko bose badebase ku muntu ugomba gutwarana n'abikiragano cyabo urumva ku mafactory menshi cyane bagenda bashingiraho urumva so buri ikintu bapfuye na Tuchel is a winner ariko ikintu cyonyine ubona ngo cyazaga muri deba ukabona ntibagihurizaho nawe ntago bamuzi katanga chance ku bato cyo kintu nicyo atazwiho nawe ni umuntu ushaka umukinnyi nyawe kugira ngo yikorere akazi nyako
kandi iyo factory yo kuba batoya ugomba kuba integra igomba kubikuranga yabiri no muri za criteria zinjira muri United kubakinyi bashya so icyo kintu cyari gihari so 25 aba bantu cyo bita ngo ni plan yinjiza mu ndi muntu bari bayifite muri iki gihe cyose cy'ama international break bya byumweru twabaga turimo babaga bari mu biganiro hano izina rigezweho rero ni uwitwa Ruben Amorim numugabo w'umunya Portugal biravugwa ko bigeze kure ashobora kuba umutoza w'ikipe ya Manchester United arimaratoza ikipe ya Sporting Lisbon yahesheje igikombe cya championnat imyaka 20 ubu ni nabo ba mbere muri championnat Portugal Ruben Amorim mu byukuri umugabo muto wananyuze muri United yigeze kuzakura ama badge akura stage kugiye cya Jose Mourinho mutoza muto wareba nibyo amaze gufasha ikipe ya Sporting n'imikinire yayo ni uri murahabwa amahirwe after release clause ya miliyoni 10 z'ama pound United yiteguye ngo kwishyura release clause izana uyu munya Portugal Cher yabara mahitamo meza kuri uyu mugabo w'umu Portugal kuri Manchester United kuba yamugirira icyizere akaza kuba umutoza wa mbere wa Ineos nge mbona umutoza wa Manchester United umutoza wa Manchester United nirengegeje kwiri zina ryavuzwe ku giti cyanjye hari kriteri bagombye kugenderaho uko nge mbibona ya mbere coaching yo muri imisi David siritu kuri ho niveau bakubwira ko isaba umuntu ukiri muto rwose ukiri muto kuko coaching yo muri imisi barakubwira ngo abatoza ntibaryama hafi 24 rere akora amasaha arenga 15 byo rero bisaba energy y'umuntu ukiri muto yenyeka ko umutoza ukiri muto yarakwiye muri United afite imyaka 33 ingahe 39 pe 39 kiri muto muri energy cyo ni kimwe cyakabiri ukiri muto mu myaka yagukundira akabari muri projet ariko Ten Hag 43 ninga ni 3 n'izo ngubwira nayo ni mike yari mike 39 uri muri projet kuko Sidik Pep Guardiola ari gukora saison ya kangahe muri City ya 8 cyangwa 9 afite imyaka ingahe Pep aje 2016 giturebe imyaka yinjiye afite ingahe karari nta muntu udakeneye iyo myaka ikiri mito Pep wafite 5.3 ariko ubwo dukureho 9 9 yinjira nyine muri projet ya Man City yafite 44 none ni 4 ubwo urumva Pep kuraho 44 ukureho 3 yamaze muri Bayern Dominique ubwo ni 39 uhita winjiza muri 2009 winjiye muri Barcelona ubwo yarafite ingahe ubwo ni mama kuri responsibilities za head coach that's something ni mundare umuvuno w'abatoza bakiri batoya bari mu binjira bitewe n'ama projet Mikel Arteta ari gukora sezo ya kangahe muri Arsenal ya gatanu yari yakwiza imyaka 40 ashwe winjiye afite imyaka ingahe impamvu ndi gutinda kuri iki kintu Sidiki mu byukuri imyaka ntago igikanga abantu. Samazine ubafite 42. Amazi 5. Ije 2019. Afite kombi. Uhita ubona ko ni muri 30. 37. Itureba iyo yamaze none ari responsable assistant muri site. Donc nuvuga ngo imyaka imiragenda ikurwaho. Cyera twari tuzi ko umuntu agomba gutoza United agomba kuba ari umuntu ukuze cyane. Muri Brighton ntari mu. Bayern nuko donc iki kintu cy'imyaka nge nimo ndakiriye kuko energy ukoresha nize kuganira n'umwe mu batoza bahoze batoza APR Adil à l'époque amwira ngo ashaka kuba aryama amasaha 3-4 ku munsi kuko iyo responsibility iraremereye ni grande equipe uyu rero critère ya mbere mbona iyo myaka ishobora kumufasha kuri iyo energy ndetse no gukorera muri projet icya kabiri technical wise agomba kuba ari umuntu ugomba kureponda kuri ro football moderne nta ekipe iri épargné par le football moderne football moderne turimo turareba 2024 hari ibyisabwa
nizo revolution zigenda zikorwa kuri poste runaka runaka kuva ku muzamu kugeza ku mwataka ubwo mu kujyana n'ibyo bintu nicyo gihari niyo niyo si turimo niba ari umuzamu agomba kuba ari umuzamu umeze gutya na gutya na gutya bitewe na 2024 turimo niba ari umu excentre nuko nguko ubwo mu kuba ufite yo understanding ukemera ko nibyo bintu bigomba gukorwa nemo ngoza kubwira ngo mukinyi ngo umutoza wa Paris BC usanga abantu babinenga si bya kera ni ibintu bya bitakigezwe umutoza agomba kujyana nibyo ibyo rero David bijyana n'abatoza buryo umuntu uhinduka ushanja habitudes ze ujanje imitere no muri kiri muto kwa ni imyaka igeraho bikakugora kuba wahinduka rero nyaka ko iyo critere umutoza enge njya mbibona kuri wowe ari ibintu rimwe na rimwe tukubwira nkabona birakugoye nawe njya mbibona pe urumva zaba nta kibazo rero nukuvuga ngo uwo mutoza ni ibyo ngibyo agomba guhindukana n'ibyo bintu kubera ko ni mutoya nyine niyo stili hari c'est comme ça la vie uyu mutoza nanone David ikintu kiremeye muri Manchester United agomba kugira abatoza bo ku rwego rwo hejuru kuri ya revo agomba kuba afite cya gitsure kitasanzwe kandi akabana nabo bakinnyi umva gukomeye n'ibyo bintu bibi kuba friend nabo bakinnyi kufite cya gitsure kidasanzwe kubera iki kubera ko umufutbola wo muri imyaka 20 ari umumiliyardere ugomba gucungana nawe hanze y'ikibuga hari iki mu kibuga hari nibyo hanze y'ikibuga ugomba kububiza ugomba kubimenya Pep Guardiola yinjiye muri FC muri City buri wese ngomba kumenya ibiro bye byanga bikunda ugomba kujya kumunzane ngavuga ati ukureshya n'ibiro byawe nicyo nkeneye byanga ibiro urabikuraho itegeko ibi birugomba kubikuraho ikindi nago ushobora kumbwira ngo wowe naguhamagaye saa 5 z'ijoro telefone yawe yanaciyemo usinzira ryari ni inyitozo nguha ibintu byinshi izo bintu nibyo bakubwira ngo Hans Flick yahinduye muri ntuza muri FC Barcelona rigere no hanze y'ikibuga ibyo rugomba kujyana nabyo muri vestiaire ugomba kuba ukontrola icyo kintu mu kibuga noneho hagati biratangaje mu y'imyaka David aho ubu n'umwataka yiruka ibirometero hafi 10 icyo se byabayo nuko agomba gucya gushaka iriya baro agomba gukora kuveri yabyo kuva ko barizamura ibyo bintu byose gukora igitego rero no kuvuga ngo rero iyo leadership ufite ni nayo ikwemeza ko umukinyi agomba kuvuga ati ngenda kina Carabao soit na kina Ligue des Champions soit ugomba gukombina ibyo bintu byose ndakuye nakazi kavunanye pe gasaba rero uwo muntu kiri mutoya ufite iyo personality ufite charisma imeze gutyo kandi ni ibyo bintu byinshi ubona ko kuri Manchester United biragenda bibura kuko nago wambwira ngo Erik Ten Hag management ye n'abakinyi be harabo byagiye bimugora akurushaje na CR7 akurushaje na Sancho nde wundi badoje donc hari ikintu ubona ko nawe yaramwirukanye hari ikintu ubona ko nawe cyagiye kimugora wenda akaba responsable ibyo bintu bakamurekera niyo responsibility ariko ibyo bintu ni ibintu ugomba kurwana nabyo niyo ntambara ntungire ngo Arteta byari bimworoye kujira Aubameyang na baragaze taravuga ati muragenda ariko ndabaho ubwo nibwo buzima bwo gucayura bwo namahitamo ni nacyo amaze guhindura ubwo rero ngo iyi ideos iyi etamajor ndi kureba akazi kanini cyane kureba agato na kanini kumutoza moderne ukwiye kuri revo na revo burya ekipe ni izina rya ekipe nabyo sa exige kuko Sporting kuri Ruben na urumwe France hari mu kinyuranyo ni upgrade ikomeye cyane ariko kuri Sporting muri United nyine urumva Sheikh yavuze ibintu byinshi biba kugira ngo result iboneke ese Ruben araza eta fit bon araza kwizina nka Sporting yaravuyemo azabihuze na Manu gusa n'umutoza muto myaka 39 si ubwa mbere ama equipe yo muri Premier League agerageje kumwa approachinga yego igenda rya Klopp bari batekereje umugabo muri Liverpool yari kuri liste pe mu ikipe ya West Ham batandukana na David Moyes Ruben yagarutse kuri liste hejuru ubu bikomeje kuvugwa ko Pep yamaze kubitangaza nasohoka muri City uyu mugabo ari kuri radar amakuri yari yavuze ko nawe ubwabyo sinumva ko ama equipe arenze oya nguyu ni wari ufite pourcentage nini yari yazamutse cyane nyuma yaho na directeur sportif wa Sporting agiriye muri Man City yego kuko nye Pepe yabonaga ko ariwe uzamusimbura hariya nk'umwe mu bari mu bakanda ntabwo byari byaba confirmed ariko bihasa nk'aho ariho byerekeza
after this close ya miliyoni 10 United nta ago miliyoni 10 ishaka umuntu bya bikibazo ubwira zitanga nyine miliyoni 25 shireho ni igenda rya ry'uyu mugabo Erik ten Hag suyo bya statistiques ze kuri uyu mugabo imyaka 39 bikombe bibiri bya championnat ya Portugal Sporting imaze imyaka 20 atwara igikombe he gusa nyuma y'imyaka 19 yabaye igikombe areba igikombe cy'igihugu inshuro eshatu zose agitwaye kwavuga ati reka tumurebe n'abatoza generasi igezweho baba ari batoya uyu no muntu we espresso mu ndimi zishoboka nyinshi ni ibintu baba bagenderaho urumva buriya mu gutanga amahirwe ku batoya muri Sporting buriya abahesheje amafaranga menshi atanga chance ku batoya benshi ikintu kitagaraye muri United imyaka itambuka urumva ni batoya benshi kabisa bagiye bamuca mu maboko bakarinda bagurishwa amafaranga meza nabo bawugarite niho bavuye bose yunguye Sporting cyane urumva arayunguye yihaye amafaranga menshi kandi ukabona ratanga muri make ni umuntu ufite uko akora ni umuntu ufite tuzajya muri filozofi ze nyuma ahubwo nuko wende icyo twagarukiraho nuko numwe mu bakandida bari imbere nicyo twavuga ku mugoroba so kaba release close ye ni ya miliyoni 30 miliyoni 20 miliyoni 10 sobanu uburyo basinya amasezerano no kuvuga ngo amakipe muri Portugal naza kugutwara araduha miliyoni 30 kuko bo turahanganye awe nago twatanga umuntu wacu direct ko ama equipe yandi y'Iburayi yose ni miliyoni 20 amakipe makuri burayi 10 twe du considera nk'10 naza kuntwara mugomba kugabanya ko nanyi nabo mbonye opportunity yatoza bazaba ha 10 miliyo aya United so urumva rero nuko bo baka amaclose yabo mu buryo bwo butandukanye so Amorimo we ari tayari kubera ko Omar Berardo we yamugezeho kera baganira buriya bari abagabo ikiza cyabo nibyo nakubwiraga ko umutoza nk'uyu kugira ngo gukonsidereshe nuko bamaze kumuha icyo bita ngo ni projet akaba yayumvisha kanavuga ati aho ndimo ndumva twakorana so ntiwabikora rero mu finance ugomba kubikora kuko uri umunyamupira ari cyo duhora tuvuga buri gihe kuko kano kanya ubwo tujya twibaza nk'ano makipe mu Rwanda nyine yo musezereye abatoza uri buze wundi mu mubwira iyihe projet mufite ubuye bushobozi buyisobanura barebo wa make urakoze uyu nta duhenda uyu twabonye agerageza hano ni ntiwamenye ibyo yashingira ya make cyo kugeza ubu ngubu rero uyu we yamaze kubwira Sporting ati iyo opportunity ntago nayihusha of course kugeza ubayoboye urutonde bararusha izindi zose amanota 6 100% nta nota baratakaza mu mikino 9 bamaze gukina muri championnat afite ibitego 35 afite ukuntu akina ibyo byo tuzatubisubiramo wenda nibimara kwemera ariko mu cyubahiro agomba Sporting yayibwiye ati ndashaka kugenda ariko nimwumvikane nabo nta kintu ndi buforose nta kindi bibazo kugenda ko direct ni sezon cyane cyane oya nagaredere nuno mugoroba Sporting ni yemeranya na United ubwo Rudi nawe zitagenda ibindi bikurikira tuzatubijyamo simbizi gusa ku mugoroba w'itangazamakuru bari muri press conference bashaka kuzana mino topic yabwiye ngo bashaka komene ntago yabyemera avuga ati ndacyari umutoza w'ikipe ya Sporting ibyo nabyo byose ni biri mu bitangazamakuru ariko ntago bikuraho ko muri no minsi abantu tubanze tubyumve neza kubona umutoza mwiza hari abavuga ngo uwo mutoza ntashoboye uyu yarashoboye ingenza onyera mbishimangira habamo na facteur chance iyo uguye ku muntu ugasanga munanahuje kuko amakipe menshi yagendaga adahuza n'abatoza akagerageza kugenda hindura ndakora ibiki byose ko muri Miss David technique mani byo abantu benshi barabyiga ariko personality ni ikintu gikomeye cyane nako baravuga ati personality ubwo uriwe burya ndi kureba sa compte book kuri ama equipe manini cyane so hakabamo n'ikindi kintu nanone tutari bwibagirwe aya makipe nka United na makipe abakomeye ushobora kuza ufite personality yawe ikabakana imbere ya kiriya kizu ubwo iyo personality ntibimerita kujya muri ibyo bintu nyine nanone hari nuza ugasa buriya urumva buriya she nshobora kukubona kano kanya nkakubonamo ngiye personality yawe nkayirekomanda ahantu ariko wagira nkaho hantu ugasanga icyo kintu none personality nayo kirayimize buriya
hari ibisti institution biba binagoye rimwe na rimwe biba bikomeye cyangwa icyo uvuze kuri uyu musore na ileta major na ifite kizamufasha idorewe ni Jose Mourinho kandi yabuga pari kabisi oya ntapa baratandukanye oya aramwemera nko coach aramwemera nko mutoza ariko nago mu mikinire bari ko warugize ubwo baze bisi ko igarutse ya warugize ubwo ko bisi igarutse mukaje gato ya saa 7 zirazuziye muri studio zacu dukore rushingirwa